tugombye kubifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze impanuro TV tugeze mu mwanya tubagezeho amakuru mu kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira turahera mu mujyi wa kigali umusore w'imyaka mirongo itatu n'itanu birakekwa ko yishwe n'inyama ese byagenze bite turaza kubigarukaho tubabwire rero ko muri kayonza umuntu yagiye kwibaha igitoki agiheraho birakekwa ko ari uruhereko rwa mutamaje bari barashyize kuri icyo gitoki muri uganda abantu akwai ya na batandatu baguye mu kiyaga cya Turaza kubireba byinshi uwineza uyu ari gushakisha rero umwana we bagenzi be bateye ubwoba agatoroka ese ibi byo bimeze bite abana mirongo ine na babiri bavutse kuri noheli mu bitaro bitandukanye bitandatu byo mu mujyi wa kigali bimeze bite turabireba byose sumayira sise wahabwaga amahirwe yo kuyobora Mari yishwe na COVID cumi n'icyenda izi ni ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho ngewe ugiye kubagezaho ni twa rukundo emmanuel ndaje mukanya. nkuko nari imaze kwiba sezeranyareka dutangire amakuru tuyakere kuri iyi nkuru ivuga ko umusore w'imyaka mirongo itatu n'itanu bikekwa ko yishwe n'inyama mu mujyi wa kigali ni umusore rero wo mu karere ka kicukiro wapfuye aho bikekwa ko yanizwe n'inyama yari yariye ku munsi mukuru wa noheli ibi byabereye mu karere ka kicukiro mu murenge wa busanza ubwo rero umusore w'imyaka mirongo itatu n'itanu yateraniye na bagenzi be bari kwica isari mu mafunguro bateguye harimo n'inyama amakuru rero avuga ko ubwo bari barimo gufata ifunguro uyu musore yaje gutamira inyama ariko yagera mu muhogo ikanga kumanuka ndetse ikamuniga nyuma y'uko rero bagenzi be babonye ko ikibazo gikomeye bahisemo kumwihutana kwa muganga rero aha mbere babanje ni ku kigo nderabuzima cya nyarugunga ariko bahasanga abantu benshi bahitamo kumwihutana bamujyana ku kindi kigo nderabuzima cya busanza dore ko utugare twombi duturanye mu nzira rero bagenda uyu mugabo niko yarushagaho kuremba maze baza kumugeza ku kigo nderabuzima cya busanza asa nk'uwamaze gushyiramo umwuka umuyobozi w'umurenge rero yaguyemo akanombe mpamba no fesito mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru yavuze ko atakwemeza ko uyu musore yishwe n'inyama gusa avuga ko hakeneye gutegereza ibisubizo byo kwa muganga bityo rero bizava mu iperereza riri gukorwa kugira ngo hamenyekane intandaro y'urupfu rwe yagize ati iperereza riracyakomeje aho ngaho nyarugunga ntituramenya niba ari inyama yamwishe mu yandi makuru i kayonza yagiye kwiba rero igitoki agiheraho birakekwa ko ari uruheruko rwa mutamaje umugabo w'imyaka makumyabiri n'umunani rero yagiye kwibaha igitoki agitemye agiheraho kugeza mu gitondo ubwo nyir'umurima yahamusanze agahuruza ubuyobozi bukamushyikiriza inzego z'umutekano ni agashya rero kabaye mu rukerera rwo ku itariki makumyabiri n'enye na makumyabiri mu mudugudu wa kabeza mu kagari ka nyagatovu mu murenge wa mukara mu karere ka kayonza muri uyu mudugudu rero hari umusaza w'imyaka mirongo itandatu n'itanu abajura bari barazengereje bamwiba ibitoki akenshi rero ngo buri gihe igitoki cye cyabaga kigejeje cyo kwera bahitaga bakiba bityo rero kubisarura yazaga agasanga babyibye iyo yabagaje mu rukerera rero rwo ku wa kane rero nibwo umugabo umugabo w'imyaka makumyabiri n'umunani uvuga ko yaturutse mu mujyi wa kigali mu karere ka kicukiro yagiye kwiba igitoki agitemye birangira ahise abura ubwenge ahama iruhande rwacyo aho azamukiye mu gitondo yisanga ashagawe n'abantu benshi barimo n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze umunyamahanga nshingwabikorwa murenge wa mukarange Murekezi claude yabwiye itangazamakuru ko aya makuru ari mpamwo bityo ngo kuko n'uwo mugabo wari wibye igitoki yababwiye ko yamaze kugitema akabura ubwenge ati ejo baduhamagaye batubwira ko hari umuntu wafatiye mu rutoki rw'abandi ari kwiba igitoki tugiyeyo turahamusanga dusobanurira cyangwa se adusobanurira ko yamaze gutema igi gitoki agahita abura ubwenge twahise tumufata dufata n'igitoki yari amaze gutema nk'igihamya cy'uko yari ikibye tumushyikiriza rib gitifu Murekezi yavuze ko batarasobanukirwa impamvu umuturage yananiwe kugenda akimara gutema icyo gitoki ngo ubusanzwe uwo musaza bajyaga bamwiba bakagenda ariko kuri iyi nshuro uwo yananiwe kuhava yasabye rero abantu kwirinda ubujura ahubwo bagakoresha imbaraga zabo aho kurindira gutungwa n'ibyo umuturage yavunikiye bitari ibye titifu rero yavuze ko kuri ubu inzego z'umutekano guhera ku midugudu zahagurukiye abandi nk'aba biba asaba ababikora kubireka bagakoresha imbaraga zabo umwe mu baturage rero wo muri uyu mudugudu yabyitangaza kuko bakeka ko uyu musaza yashyize uruhereko cyangwa uburozi mu mirima we mu rwego rwo gucungira umutekano urutoki rwe ngo rutuma umuntu wese akoze ku nsina ahafatirwa akazavaho ari uko nyirawo awugeze mu murima kuri ubu rero uyu mugabo wafungiye kuri sosiyo ya ribu ya mukarange mu gihe agikorerwa dosiye ngo yoherezwe mu bushinjacyaha mu bijyandi makuru reka twerekeze kuri uganda abantu makumyabiri na batandatu baguye mu mpanuka y'ubwato mu kiyaga cya aruberi nibo rero aba bantu makumyabiri na batandatu baguye muri iyi mpanuka y'ubwato mu kiyaga cya aruberi gitandukanya uganda na repubulika iharanira demokarasi ya kongo bitewe n'umuhengeri ubu bwato bwaruhamye nyuma y'umuhengeri wabaye mwinshi mu kiyaga aho ubwato bwibiye hasi ku musenyi nk'uko umuyobozi w'ingabo zikorera mu mazi mu muri ako gace Orona yabitangaje ubu bwato rero bwari butwaye abantu barenga mirongo itanu muri bo bapfuye hapfuye hapfuyenye makumyabiri na batandatu na makumyabiri n'umwe babasha gutabarwa mu gihe abandi bataraboneka mu bari bari muri ubu bwato harimo abanyekongo n'abagande umusirikare rero cyangwa se umusirikare ubungabunga umutekano wo mu mazi samuel nyagoye avuze ko impanuka yo mu mazi akenshi iterwa no kutubahiriza ingamba z'umutekano ndetse n'ihindagurika ry'ikirere ikiyaga cya rubel ni icya karindwi muri afurika mu bunini kikaba gihurirwaho na uganda erudis na kongo ndesrepublikaademorasi ya kongo ndes koa ubucuruzi uh, muibihugu byombi bakunze gukoresha ikikiyaa mugutwantu nes icuruzwa yumupaka wa uganda narepulikaademorasi yaongoaumaze iminsi ufunzwe kbaakoronavirusi yambukaabacuruzi churuz, bshaka ucyura ibicuruzwa byabo mui uh, uganda ndi makuru dukomeza ari nako tugenda dusatira kumusozo reka tubabwire ko abantu mirongo ine nababiri b'impinja na aribo bavutse kuri noheri mu bitaro bitandatu byo mu muji wa kigali n'abana mirongo ine nababiri rero mu bitaro bitandatu biri mu mujyi wa kigali bavutse ku munsi wonoheri bavukira ku itariki rero imwe n'ifatwa nkiyavukiyeyo yesu kristo wizerwa rero n'abamwe nk'umucunguzi w'isi mu bavutse cumi na babiri muri bo bavukiye mu bitaro bya kacyiru mu gihe cumi na batanu bavukiye mu bitaro bya muhima byo mu karere ka nyarugenge barindwi bakavukira kuri opitali la croix du sud mu yandi makuru rero muri ibi bitaro by'umwami fayisali ho havukiye abana bane mu gihe abandi batandatu bavukiye mu bitaro bya kibagabaga bamwe mu babyeyi rero bibarutse ku munsi mukuru wa noheli babwiye itangazamakuru ko koba gize gutya buzura ibyishimo witwa elizabet ugira umubyara yagize ati ntabwo nari niteze kwibaruka ku munsi mukuru wa noheli ariko rero maze kwibaruka maze iminsi ibiri rero mu bitaro ariko ntibarutse mu ijoro rya noheli ndanezerewe cyane yongeyeho ko rero yari yarabisabye imana ati igihe noheli yegereza natinze kwibaruka nsenga imana nisaba ko umwana wanjye yavukira umunsi umwe n'uwo mukiza yesu yavukiyeho imana rero yumvise gusenga kwanjye ari nayo mpamvu umutima wanjye usazwe n'ibyishimo uyu mubyeyi rero yise umwana we w'umuhungu ishimwe Ganza Arthur ku ruhande rwa ogisitemu ugira neza nawe ufite umugore wibarutse kuri noheli yagize ati ibi byerekana ko umwana wa c azakurikiza imigenzereze ya yesu kandi urugo rwacu rukazuzura imigisha n'amasengesho ku ruhande rw'abaganga bavuga ko kubyara kuri noheli bishimisha ababyeyi cyane muganga victoria ndacyayisenga yagize ati birashimisha cyane kubyara kuri noheli ababyeyi benshi biterwa cyangwa bagira ishema no kwibaruka byo kwibaruka muri ibibihe by'iminsi mikuru kubwa matilde w'imbabazi ukuriye serivisi byara mu bitaro bya muyima na we yavuze ko kubyara kuri noheli bitera ababyeyi ya, akanyamuneza yagize ati birashimisha ababyeyi cyane benshi babifata nk'umugisha kubyara kuri noheli bakumva ko ari igikorwa cyindashyikirwa bagezeho noheli rero ni umunsi usobanuye byinshi mu migereze no, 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 no mu myizerere ya gikristu kuko ari bwo umukiza yesu kristo yavutse azanywe mu isi no gucungura abayituye nk'uko imyizerere ya gikristu ibivuga dusatira umusozo w'ikiganiro twagiranaga dusatira umusozi wayo makuru reka tubabwire ko sumayira sise wahabwaga amahirwe yo kuyobora mari yigishwe na covid cumi n'icyenda sumayira sise wabaye minisitiri w'ubukungu muri mari yigishwe na covid cumi n'icyenda aho yaguye mu nzira ajyanywe kuvurizwa mu gihugu cy'ubufaransa uyu mugabo w'imyaka mirongo irindwi n'umwe yakunze guhatana mu matora ya perezida muri mari kuko nko muri bibiri na cumi na gatatu na bibiri na cumi kuri cumi n'umunani hose yagiye aza ku mwanya wa kabiri ahigitswe na iburahimu bakari kayita wegujwe benshi rero batekerezaga ko ashobora kuzatorwa muri bibiri na makumyabiri nyuma y'uko kayita ahiritswe n'igisirikare muri uyu mwaka sise yashimuswe muri werurwe n'umutwe w'inyeshyamba ubwo yari ari mu bikorwa byo kwiyamamaza mu matora y'abadepite mu majyaruguru ya mari mu gace kitwa tuntu yaje kurekurwa rero mu kwakira uyu mwaka ubutegetsi bwa bwakwita bwererutse ari mu maboko y'izo nyishyamba uyu ni umusozo w'amakuru twari tubafitiye muri aya masaha ndabashimiye cyane nshuti bakunze ibimanuro TV mugire ibihe byiza muhaye moronke imana ibarinde turabifuriza kandi gukomeza kugira noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri na rimwe no gusoza uyu nguyu mu mahoro hanyuma tubasaba ngo abatarawugizemo ibyishimo muri bibiri na makumyabiri na rimwe muzagire umwaka w'ibyishimo w'umunezero ibyo muzakora byose imana umugisha mbese muzahirwe muri byose muzabone akazi muzabone byinshi mwifuza n'ibyifuzo byanyu byose bizashyirwe mu bikorwa imana izabihumugisha bayihumugisha bayihumugisha